mateka ya kurujari kurujari ke ni mwene ukuye muye Emmanuel na mujana bakazi Vestin yavuze tariki 14 z'ukwa 11 2022 yo yanditse ko deza ubuhamya bwe ga kurujari yavutse tariki 14 z'ukwa 11 2022 ubukira murenge wa Muhima akarere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali uhereye ku myaka 7 nibwo yatangiye kugaragaza ubutwari bwe bwari muri we ubwo se yitabaga Imana tariki 1 kwa mbere 2008 bene nyina ubwo bari bane guceceka bari kurira umurambo wa se nawe ari kurira yarababaje ati mbese ntiwabwiye ko iyo umuntu apfuye yizeye tuzamubona bose bahise baceceka babona gusohora umurambo bari banze kuwusohora yakomeje ubutwari bwe ubwo yinjiraga mu bihe byo gushakisha ubuzima bw'akiri yajyanaga na murumuna we arimo kuzibagiza mama we imvune yagize ubwo yari kuvugana na mama we tariki 21 z'ukwa 5 2023 aganiriye amagambo atazibagirwa cyane abana umuyobozi we abayobora mu karere ka Rwindo bakajya n'undi babanaga umuyobora kuri sitasiyo ndabona ko mu mizi yakoreraga ntiyabashije kuza ariko byose nanjye nari mpari narahageze uko byabagiye ngo barakumvise nahise ari nihutira kujyayo rero gakuruje ari ke akirangiza amasomo ye yinjira muri polisi nta handi hantu yabanje kujya gukorera iyo saza mu karere kacu dukoreramo gakuruje ari ke rero Gasaro TV mateka ya kurujari kurujari ke ni mwene ukuye muye Emmanuel na mujana bakazi Vestin yavuze tariki 14 z'ukwa 11 2022 abo cya murenge wa Muhima akarere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali agiseruza cyondo muri TVC y'akarere ka Nyagatare aho yize ibijyanye no gukora amazi nyuma y'amashuri yakomeje ubuzima busanzwe aza kujya muri polisi y'igihugu aho naho yitabye Imana ari gukorera njye no kubagezaho ubuhamya bwa nyakwigendera muri make amagambo ngiye gusoma n'ay'umubyeyi we niyo yanditse ngiye kubagezaho ubuhamya bwe gakuruje ari yavutse tariki 14 z'ukwa 11 2022 ubukira murenge wa Muhima akarere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali
uhereye ku myaka irindwi nibwo yatangiye kugaragaza ubutwari bwe bwari muri we. Ubwo se yitabaga Imana tariki imwe kwa mbere 2008, bene nyina ubwo bari banduye guceceka bari kurira ku murambo wa se, nawe ari kurira yarababajije ati mbese ntiwabwiye ko iyo umuntu apfuye yizeye tuzamubona? Bose bahise baceceka babona gusohora umurambo bari banze kuwusohora. Yakomeje ubutwari bwe ubwo yinjiraga mu bihe byo gushakisha ubuzima bugakiriza. Yajyanaga na murumuna we, bose bari abanyeshuri. Iyo yabonaga amafaranga ntemeraga murumuna we ko bayarya, bayazanaga mama wabo kuko yakoraga mama we cyane. Ibyo byose yabikoraga yiga mu mashuri abanza ku Gasabo. Nahuriye n'umuryango waguze na ibanze atangiye kumurera amashuri abanza, nanjye ntangira kumwigisha gusohoka mu gakinjiro kuko ari umwana wumva yita ku muryango se yari yasize ngo utajyaho igisebo. Yahise anyemerera ubwo ni mama wari uvuga kuva mu gakinjiro, abwira mwene nyina ko bagomba kwiga bashyizeho umwete. Yatangiye icyo gihe abona amanota meza, asize icyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye arabara cyane kuko yumvaga kwiga bihagaze. Nahise mbona ikibanza nari mfite, nahise mpombya ikibanza nari mfite kubw'ishyaka n'umwete yari afite wo kwiga. Yakomeje kwiga ikava mu mwaka wa kane w'amashuri yisumbuye. Mu kwiga kwe nta murezi wamutumye ababyeyi kuko yaritwararikaga ngo atababaza mama we. Ageze mu mwaka wa gatanu bamubwiye ko sekisiyo yigaga itakiri muri icyo kigo. Yakomeje mu majyaruguru, ageze yahize ibihembwe bibiri amenya ko sekisiyo yagarutse ikavumo asubirayo. Asoje umwaka wa gatanu sekisiyo yongera irahagarara yimukira iburasirazuba muri Nyacyondo, ahasoreza amashuri yisumbuye abona impamyabumenyi diporome umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri. Yari afite imishinga myinshi ashaka kuzageraho, harimo kuzibageza mama we imvune yagize. Ubwo yari kuvugana na mama we tariki 21 z'ukwa gatanu 2023, aganiriye amagambo atazibagirwa cyane kuko urupfu rwe ntarwo yateganyaga. Baganiriye mu masaha ya nimugoroba, asezera amubwira ko agiye mu kazi. So yashimira Good Neighbors yamfashije kurira kumurira amashuri na polisi y'igihugu n'umuryango twafatanyije kumurira. Yesu ashimwe. Abandi asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatu. Tunejejwe nuko turahanga kandi tunababaye mu mitima yacu. Turababaye cyane kubw'uyu muvandimwe wacu, uyu ni umwana wanjye. Niba ngo ni umwana wanjye ndi se wabo, ariko ndababaye cyane. Ibyo ndashimira buri muntu wese waje kwifatanya natwe muri iki gikorwa, kandi Imana ibamere umugisha. Nkomeje kwihanganisha umuntu wese urahangaha kubera ko ibi birababaje kandi biteye agahinda, ariko mbabwira ngo ni rwo rugendo rwa buri wese, niyo tugana. Tugiye gusoma amagambo dusanga mu byahishuriwe Yohana ibice byaho 14 umurongo wa 13. Mwihangane abarira mwihangane, kuko aha ni ururi rwo rugendo rwacu twese. Twihuse umurongo wa 13 uravuga ngo numva ijwi rivugira mu ijuru rimbwira riti andika uti uhereye none hahirwa abapfa bapfira mu mwami wacu. Umwuka nawe ati ye. Umwuka nawe aravuga ati ye ngo baruhuke imiruho yabo, kuko imirimo yabo ijyanye nabo ibaherekeje. Imana ishimwe. Abwira ngo mwihangane, nkomeje kubabwira ijambo ryitwa kwihangana, ntabwo byoroshye
gupfusha umwana ukiri mutoya yarakiri mutoya cyane twababaye cyane twagize agahinda kenshi mu mitima yacu ariko reka mbabwire ngo mwihangane kuko niba arakoze ibyiza hari aho tuzahurira mwihangane rero kuko iherezo rye yaribonye natwe tuzagira iherezo ryacu imitima y'abantu barahangaha irababaye cyane ifite agahinda kenshi ariko nimureke twihangane kuko tuzamusanga aho yagiye natwe tuzajyayo imitima yacu tuyihe nabwira ngo nimuyisabire ku Mana kugira ngo itange mwituze mu mitima yacu kuko buri wese njye nakomeje kureba buri wese ari muri aya ariko nimwihangane kuko tuzajyayo bibiliya yabitubwiye neza rwa ngo imirimo yabo izagenda ibaherekeje uyu nguyu yajyanye n'imirimo ye kandi imirimo ye niba yarakoze ibyiza tuzamusanga aho yagiye umubyeyi yihangane inshuti n'abavandimwe mwihangane dore ko bitoroshye guhumuriza umutima w'umuntu wakomeretse gutya ntabwo byoroshye ariko Imana yo mu ijuru nitanga ihumure ibaha ihumure mu mitima yanyu Imana ibaha umugisha Imana Data wa twese wo mu ijuru sengeye buri muntu wese uri ahangaha imitima yacu turayisengeye kugira ngo utwoherereze ihumure utuhe guhumurizwa nawe njye ntacyo mfite nahumuriza bagenzi banjye barahangaha ariko ijuru niryohereze ihumure kugira ngo buri muntu wese yumve umuyaga w'ihumure mu mitima ye mu izina rya Yesu ndasenze cyane kugira ngo buri muntu wese umuhe kwihanganira muri wowe kuko tumaze kumenya neza yuko imirimo yabera yose izayerekeza buri muntu wese kandi uwiteka unyemerera cyane buri muntu wese umuhe gukomera mu mutima urakoze turagushimiye gahunda zose turazikwiretse ari zigiye kubera ahangaha aho duri bukomereze kwirimbi mwami uduhe gukomerera muri wowe kandi udukomeze rwose turakunyiza kugira ngo ubane natwe mu izina rya Yesu amen baraga z'Imana zimanukire buri wese kugira ngo abashe gukomera biriravuga ngo nicyo kizatuma nzabaha gukomera ku munsi mubi nk'uyu wagwiriye umuryango ni mukomere umunsi mubi nk'uyu wagwiririye inshuti ni mukomere umunsi mubi nk'uyu wagwiririye abaturanye ni mukomere umunsi mubi nk'uyu wakwiririye buri muntu wese uri hano ndamwingingira Imana ngo nimukomeze kandi muhe gukomera uturutse kuri yo rero twagira ngo duhe umwanya umuyobozi wa polisi turi kumwe hano wabanaga na Gakuru Jarike wanamuyoboraga mu kazi kugira ngo nagire icyo atubwire uraho mwese reka umaga gangaha akazi mu izina rya polisi ubuyobozi bukuru bwahinye guhagararira no mu izina ryacu bwacu turi ahangaha abantu bakoranaga na Gakuru Jarike yewe nitwa superintendent cyo musanze imana abantu n'umuyobozi we bayobora mu karere ka Rulindo bakagira n'undi babanaga bamuyobora kuri sitasiyo ndabona kuko mu mbizi yakoreraga ntibashije kuza ariko byose nanjye nari mpari narahageze uko byabagiye ngo barakumvise nahise ari nihutira kujyayo rero Gakuru Jarike akirangiza amasomo ye yinjira muri polisi ahandi hantu yabanje kujya gukorera yisaga mu karere kacu dukoreramo Gakuru Jarike rero tubaje kumara kubyumva tubaje bagenzi be babanaga twakuze nta kibazo rwose yari afitanye n'abagenzi be nta n'icyo bumvaga wenda avuga hari umuntu ushisha make ukunda kuvuga cyane yakoze irangi yatangaje twayibuye ko byagenze ariko nuko bigenda rimwe na rimwe buriya yarigiye mu tafite ibyemezo bye ariko bidakwiriye kazi yakoraga neza twamufatanyaga mu kazi ari hamwumvaho amakosa kandi rimwe nta kamwumvisaho amakosa wenda wabwire ngo yakoze amakosa ya nayo hari igihe umuntu arenga kubyakira ibyo aribyo ariko
Imanisa, Nagura Marira,
Nukuri
Thank you.
mateka ya kurujari kurujari ke ni mwene ukuyemuye Emmanuel na mujana wakazi Vestine yavuze tariki 14 z'ukwa 11 2022 abo cha murenge wa Muhima atare kanyarugenge umuke wa Kigali agiseriza cyondo muri TVC TVC ya karere kanya gatatu aho aho yize bya gukora amazi nyuma y'amashuri yakomeje ubuzima busanzwe aza kujya muri polisi y'igihugu aya naho yitabye Imana ari gukorera rero kogezaho ubuhamya banyakwigendera muri make amagambo ngiye gusoma nayo umubyeyi niyo yanditse kogezaho ubuhamya bwe gakuru jari yavutse tariki 11/11/2022 avukira murenge wa Muhima akarere ka Nyarugenge umujyi wa Kigali uhereye ku myaka 7 nibwo yatangiye kugaragaza ubutwari bwe bwari muri we ubwo se yitabaga Imana tariki 1/1/2008 bene nyina ubwo bari bane guceceka bari kurira umurambo wa se nawe ari kure yarababaje ati mbese ntiwabwiye ko iyo umuntu apfuye yizeye tuzamubona bose bahise baceceka babona gusohora umurambo bari banze kuwusohora yakomeje ubutwari bwe ubwo yinjiraga mu bihe byo gushakisha ubuzima bugakiriza yajyanaga na murumuna we bose bari abanyeshuri iyo yabonaga amafaranga ntemeraga murumuna we ko bayarya bayazanaga mama wabo kuko yafuraga mama we cyane ibyo byose yabikoraga yiga mu mashuri abanza ku Gasabo yarahuriye n'umuryango wa Good Neighbors watangiye kumurera amashuri abanza nanjye ntangira kumwigisha gusohoka mu gakinjiro kuko yari umwana wumva yita ku muryango se yari yasize ubu utajyaho igisebo yahise anyemerera ubwo ni mama uruvuga kuva mu gakinjiro abwira mwene nyina ko bagomba kwiga bashyizeho umwete yatangiye icyo gihe abona amanota meza atsinze icyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye arabara cyane kuko yumvaga kwiga bihagaze nahise mbona ikibanza nari mfite nahise mpombya ikibanza nari mfite ubwo ishyaka n'umwete yari afite wo kwiga yakomeje kwiga ikava mu mwaka wa 4 w'amashuri yisumbuye mu kwiga kwe nta murezi wamutuje ababyeyi kuba yaritwararikaga ngo atababaza mama we ageze mu mwaka wa 5 bambwiye ko sekisiyo yigaga itakiri muri icyo kigo yakomeje mu majyaruguru ageze yahize ibihembwe 2 amenya ko sekisiyo yagarutse ikavamo asubirayo asoje umwaka wa 5 sekisiyo yongera irahagarara yimukira iburasirazuba muri Nyacyondo ahasoreza amashuri yisumbuye abona impamyabumenyi diplome umwaka wa 2022 yari afite imishinga myinshi ashaka kuzageraho harimo kuzibageza mama we imvune yagize yagize ubwo yarimo kuvugana na mama we tariki 21/5/2023 aganiriye amagambo atazibagirwa cyane kuko urupfu rwe ntarwo yateganyaga baganiriye amasaha y'umugoroba asezera amubwira ko agiye mu kazi so yashimira Good Neighbors yafashije kurira ku muri amashuri na polisi y'igihugu n'umuryango twafatanyije kumurira garo bahamya umubyeyi yesa shimwe yesa abandi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh tunejejwe nuko turahanga kandi tunababaye mu mitima yacu
turababaye cyane ku bw'uyu muvandimwe wacu uyu n'umwana wanjye niba ngo n'umwana wanjye ndi se wabo ariko ndababaye cyane ndashimira buri muntu wese waje kwifatanya natwe muri iki gikorwa kandi imana ibamere umugisha nkomeje kwihanganisha umuntu wese urahangara kubera ko ibi birababaje kandi biteye agahinda ariko mbabwira ngo ni rwo rugendo rwa buri wese niyo tugana tugiye gusoma amagambo dusanga mu byahishuriwe Yohana ibice byaho 14 umurongo wa 13 mwihangane abarira mwihangane kuko aha ni ururimi rw'urugendo rwacu twese twihuse umurongo wa 13 uravuga ngo numva ijwi rivugira mu ijuru rimbwira riti andika uti uhereye none hahirwa abapfa bapfira mu mwami wacu umwuka na wati ye umwuka nawe aravuga ati ye ngo baruhuke imiruho yabo kuko imirimo yabo ijyanye nabo ibaherekeje imana ishimwe abwira ngo mwihangane nkomeje kubabwira ijambo ryitwa kwihangana ntabwo byoroshye gupfusha umwana ukiri mutoya yarakiri mutoya cyane twababaye cyane twagize agahinda kenshi mu mitima yacu ariko reka mbabwire ngo mwihangane kuko niba yarakoze ibyiza hari aho tuzahurira mwihangane rero kuko iherezo rye yaribonye natwe tuzagira iherezo ryacu imitima y'abantu barahangaha irababaye cyane ifite agahinda kenshi ariko nimureke twihangane kuko tuzamusanga aho yagiye natwe tuzajyayo imitima yacu tuyihe nabwira ngo nimuyisabire ku Mana kugira ngo itange mwituze mu mitima yacu kuko buri wese njye nakomeje kureba buri wese ari muri aya ariko nimwihangane kuko tuzajyayo Bibiliya yabitubwiye neza iravuga ngo imirimo yabo izagenda ibaherekeje uyu nguyu yajyanye n'imirimo ye kandi imirimo ye niba yarakoze ibyiza tuzamusanga aho yagiye umubyeyi yihangane inshuti n'abavandimwe mwihangane dore ko bitoroshye guhumuriza umutima w'umuntu wakomeretse gutya ntabwo byoroshye ariko imana yo mu ijuru nitange ihumure ibaha ihumure mu mitima yanyu imana ibaha umugisha imana data wa twese wo mu ijuru sengeye buri muntu wese urahangaha imitima yacu turayisengeye kugira ngo utwoherereze ihumure uduhe guhumurizwa nawe njye ntacyo mfite nahumuriza bagenzi banjye barahangaha ariko ijuru niryohereze ihumure kugira ngo buri muntu wese yumve umuyaga w'ihumure mu mitima ye mu izina rya Yesu ndasenze cyane kugira ngo buri muntu wese umuhe kwihanganira muri wowe kuko tumaze kumenya neza yuko imirimo yabera yose izayerekeza buri muntu wese kandi uwiteka unyemerera cyane buri muntu wese umuhe gukomera mu mutima urakoze turagushimiye gahunda zose turazikweretse ari zigiye kubera ahangaha aho duri bukomereze kwirimbi mwami uduhe gukomerera muri wowe kandi udukomeze rwose turakunyiza kugira ngo ubane natwe mu izina rya Yesu amen mbaraga z'imana zimanukire buri wese kugira ngo abashe gukomera biriravuga ngo nicyo kizatuma nzabaha gukomera ku munsi mubi nk'uyu wagwiriye umuryango nimukomere umunsi mubi nk'uyu wagwiririye inshuti nimukomere umunsi mubi nk'uyu wagwiririye abaturanyi nimukomere umunsi mubi nk'uyu wagwiririye buri muntu wese uri hano ndamwingingira imana ngo nimukomeze kandi muhe gukomera uturutse kuri yo rero twagira ngo duhe umwanya umuyobozi wa polisi turi kumwe hano wabanaga na Gakuru Jarike wanamuyoboraga mu kazi kugira ngo nagire icyo atubwire urakoze uraho mwese
Thank you.
Gasaro TV.